Abdul Rwatubyaye Abdul, ikipe ya Rayon Sports, nkaba mvuye muri Shkupi yaberaga muri Mucheshe ya Mere muri Macedonia. Ngarutse aho nita ko ari mu rugo, kandi icyo cyakwizeza abafana ba Rayon Sports, ngarutse kugira ngo dufatanye dushire hamwe kugera ku ntego zacu zo kurwanira ibikombe kandi nizo gusohokera igihugu. Rero nabasabaga mudushyigikire mutube hafi, kandi urabizi ko ababaye hamwe Imana nabo iba ibiri kumwe nabo. Murakoze cyane.